Witwa nde, uturutse? Amazina yanjye banyita Uwase Aisha, nkaba mpagarariye Nyamirambo cyangwa ahazwi nk'Iryose. Sakwe sakwe. Soma. Inka yanjye ni kamigarama. Ibyo ni ukuyibaga. Sogokuru aryoha bose. Wamuriye ute? Nkubise urushyi rurumbira. Ayiwe, uramwishe ndagaswa. Ngo ngufashe iwe. Nshaka kugendana nawe muntu wikoreye inzoga, nshaka kumenya amakuru yawe, ururyoshye ruri ururyoshye uruzane. Zana inzoga n'inywere, urabizi sijya ngukura. Ejo bundi navuye hano nasize, namenye impamvu nuko nari ntariye. Nakanywanye ifemba mu gaseviye harimo ibanga karagaciyeho, naho ubundi nkeneye igicupa kinini, sinica umuti, oya ntibikabe. Namenye igiciro ndimo nca bugufi, enda ngusamye nawe. Umfashe, umfashe, nifashije umugore n'abana, umfashe, nifashije njyewe ntabwo reka nigendere. Amafaranga mukaba yarasiye sofe yarasiye telefone atariye ayambaye agatelefone rero arakira, reka nigendere, yambaye agatelefone, reka ntabwo. Shaka telefone, shaka telefone. Ni muzima ntabwo telefone. Shaka telefone. Noneho ujya kuyigura muri botike uretse. No, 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 no.